nababwiye ko mfite urutonde rw'abantu benshi cyane benshi nzirikana ibyiza bagiye bagira ute banka Udasanzwe aha ngaha rero hari impano iyi mpano mu by'ukuri nubwo uyibona gutya ikuguye neza ntabwo iyi mpano ari iyanjye impano ntabwo ari iyanjye ni impano yateguwe n'umuntu uba muri Amerika muri leta ya Arizona. Kira kiganiro ni cyiza cyane kuko abantu benshi nago bamenya gushimira umuntu agihari. Nago bamenya kumuha urwo rurabyo agihari. Ahubwo iyo umuntu yatashye usanga abantu bahagarara imbere hariya n'ikiniga cyinshi na kwasuhuza bakunzi bacu bakunzi dukunda tugeze muri cya gihe cyiza dukunda kuganira namwe tukaba dufite ikiganiro tukaba rero turi hano nk'uko dusanzwe tubikora nka chano ya Asia and Mary tukaba turi kumwe ngaha ngira ngo yabasuhuza ndabasuhuje cyane mahoro y'Imana abane nawe nange rero ndabasuhuje uyu mwanya rero tukaba tugiye gukomeza ikiganiro kijyanye na Muhinda Byoze akiriho Muhinda Byoze akiriho reka rero tudatinze turagira ngo twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina ariko nk'uko bisanzwe reka tubanze dusenge Mana yacu dukunda turagushimye cyane tugushimiye neza n'urukundo duhozaho izina rya nirihimbazwe turagushimye rero kuduha uyu mwanya tugiye kongera kugera byinshi tuvuga bijyanye n'ubuzima bwacu tubaho umunsi ku munsi ariko tunagushimira ko wagiye udufasha muri byose ubihimbarizwe tugusabye kugira ngo umva ikiganiro kibashe kumufasha ndetse no kumukomeza muri ubuzima turimo kwese hamwe idume dutume tubasha kugira urukundo kandi urukundo twifuriza rutume tuzajya n'umugambi bwawe igutse mu izina ryawe Yesu amen ya kugira ngo rero uyu mwanya tugezemo reka mvuge ngo tuvuhe ikaze murakoze cyane bakunzi bacu bakunzi beza bakunzi ba Sierra and Mary ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana abane namwe nk'uko bisanzwe iyo niyo ndamukanyo yanjye ya buri munsi mugomba kuyimenyera nk'uko yarabivuze mu ntangiriro tugiye kuvuga kuri Muhinda Byoze akiriho ubushize navuze ku musaza wandwanyeho ubwo natangiraga kwiga secondaire mfasha kugira ngo mbashe kubona uko niga uyu munsi nanone ngiye kuvuga ku muntu ariko nawe rwose naramubuze sinzi niba ariho cyangwa sinzi niba ariho cyangwa atakiriho
ariko ari umuturanyi wacu rwose duturanye inzu ku yindi ariko mbere murabizi nta matelefone yabagaho abantu iyo baburanaga nyine ntibongere kuhura byabaga birangiye icyo nzi ni uko bavuga ko twitiranywa hanyuma yakoraga nyine bavugaga ko yicuruza niko bavugaga mbere uti byagenze gute yambaye hafi ubwo na ubwo na nari mvuye aho ngaho hamwe n'izo ubushize nahize imyaka ibiri hanyuma mpita nkora examen yitwaga ikizamini cyo cya reclassement aho twakoraga ikizamini nyine abanyeshuri bashaka kuva muri prive bajya muri leta rero nagombaga kujya muri interna uwo mubyeyi arabimenya abimenye urumva nta hari ukuntu nyine wavaga ku rugo rumwe ujya ku rundi wigira nk'aho uri gusezera ariko uri kugira ngo urebe ko hari uwaguhereza n'ijana ngo uriguremo na papier jenike basi ugiye muri interna ngira ngo nubwo buryo yaba uyimenyemo ariko njyewe ntabwo mu by'ukuri nari nagiye kumureba ahamagara mama aramubwira ati numvise umwana ajya ku ishuri numvise ko umwana azajya ku ishuri ariko kandi nubwo ntacyo mfite ntabwo nabura n'akantu muhereza sibyo umubyeyi yaragiye mu by'ukuri aragenda ajya mu myenda ye nta n'umwe cyari n'igitenge gishyashya agombe kuba yari yaragikoreshejeho arakinzanira arambwira ati dore ubu ni bwo bushobozi mfite fata iki gitenge ujye ugikarabiramo ku ishuri icyo kintu mu kuri ukoze analize wakumva ari ikintu cyoroheje ariko njyewe nagihaye agaciro gakomeye kuri icyo gihe nta niyo mpamvu ntigeze mbyibagirwa na gatoya nabihaye agaciro kabyo biha agaciro bigomba urumva ndangije ndagifata cyari igitenge kiganjemo amabara atukura n'umuhondo ntabwo njye nkibagirwa naragifashe koko ndakijyana kandi koko cyaramfashije nyuma yaho umuntu yaje kwimuka aragenda sinamenya ahantu yimukiye kuko hashize igihe muri za 99 bibiri gutyo urumva ni kera yimuka muri iyo nzu ntabwo nongeye kumubona urumva none se igitenge wagarutse igitenge ku cyaguhaga igitenge kandi ugiye ku ishuri nari ngiye muri interna umwana w'umukobwa akenera igitenge nagiye muri interna amuhereza igitenge ati nanjye rwose ngira icyo nkora kuri uyu mwana amuhereza igitenge hanyuma igitenge ndakijyana mutekerejeho hari abandi bamfasha bakankorera ibya mirenge mu by'ukuri ariko uriya mubyeyi yankoreye igitangaza reba umwuga wakoraga nawuvuze sibyo nta nubwo mu by'ukuri nta birenze yari afite yari umuntu uri aho ngaho nyine umenya ko bukeye akamenya ko bwije nta kazi gafatika yagiraga uretse ibyo ngibyo nyine by'ibyo abantu bavugaga kuri we urumva rero ukuntu uwo mumama yari atangaje sibyo ukurikije uko sosiyete yamufataga imirimo yakoraga iki yari umuntu nyine kandi n'ubu mu buzima busanzwe ni abantu basuzuguritse
kubera umwuga nawo tutashima bakora ariko ibyo byose ntiyarebye ku bunyantege nke bwiwe ntiyarebye ku bushobozi buke afite ntabwo yavuze ati uyu uriya mwana ntiyakemera ibitenge bitari bishyashya sibyo ariko yaragiye afata mu myenda yambaraga akuramo umwenda umwe arawunzanira yankoreye ikintu cyankoze ku mutima hashize imyaka myinshi ariko ntabwo nyigeze mbyibagirwa ubundi harya mwaramusanzwe muvugana cyangwa bon yari umuturanyi uraho nta bintu twavugana cyakora mama kubera ko yari akuze nyine bavugana yari umuturanyi nyine kwa kundi mubana n'umuturanyi mu mahoro nta bindi birenze kuri we urumva uko bigaragara cyangwa se uko byumvikana ntabwo kenshi dukunda gusobanukirwa n'uburyo abantu bashobora kugira ineza ubona utayibakekagaho hari ukuntu abantu tubareba rimwe na rimwe ukaba wagira agatebo umushyiramo kandi mu by'ukuri yaba ingirakamaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi nta muntu utagira icyo akora nta muntu utagira umumaro agira ubwo ni urugero rwiza rw'uwo mubyeyi kuba yarazirikanye cyangwa kumva yuko nubwo nta byinshi afite ariko afite icyo yagufashisha bikunda kubaho cyane ko abantu wakekeraho ibintu rimwe na rimwe usanga nta bisa nk'aho nta n'ibyo bafite ahubwo abo ubona wabonaga basa nk'aho ntabyo bafite kubera umutima bafite ugasanga bafite uwo mutima nyine wo kugira ibyo batanga icyo rero ni ikintu gikomeye kandi numva cyo kwitabwaho cyane mu gihe cyose tukagerageza kugira umurongo runaka dukoreraho wo kugira ngo dufashe abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi icyo rero ni ingenzi cyane ni ingenzi cyane rwose hari umuntu wari umwinterabutinze ahangaha murambabarira uwo muntu yambitsemo ikintu gikomeye cyane ku buryo muri iyo natekerezaga intekerezo iki kiganiro cya muhinda byoze akiriho nawe yanzagamo nababwiye ko mfite urutonde rw'abantu benshi cyane benshi nzirikana ibyiza bagiye bagira ute Happy birthday to you.
Ariko nubundi ifite aho ihuriye n'iki kiganiro twari turiho. Ku isabukuru yawe. Mbuze icyo mvuga. Ibyo tubikenera mu kanya. Ku isabukuru yawe rero ndagira ngo mubwire ko uri umuntu udasanzwe. Nsanzwe mbikubwira ariko ndashaka kumenyesha ko uri umuntu udasanzwe. Aha ngaha rero hari impano. Iyi mpano mu by'ukuri nubwo uyibona gutya ikuguye neza, ntabwo iyi mpano ari iyanjye. Impano ntabwo ari iyanjye. Ni impano yateguwe n'umuntu uba muri Amerika, muri leta ya Arizona. Uyu muntu rero yumvise ikiganiro cya Muhinda Byoze akiriho kimukora ahantu, kimukora ku mutima. Aravuga ati arambwira ati ndikumva nabuze uburyo mbivuga. Nanjye ndikumva wagira ngo byansurprenye, wagira ngo ni surprise kandi naramufashije kubitegura. Ari muri leta ya Arizona, yantumye ambwira ko wabaye umuntu udasanzwe w'indashyikirwa, ko kandi mu gihe akiriho nawe ukaba ukiriho agomba kuguha indabyo zawe ukiriho, kuko isi duhishiye surprise nyinshi cyane. Aravuga ati nshobora gupfa njyewe ntakubona, nkagenda mbere cyangwa se wowe ukagenda mbere yanjye. Ati ariko iki kiganiro mwanzanye cyamuhoze ku mutima, sanga hari abantu benshi ngomba gushimira, ariko cyane cyane wowe. Nk'umubyeyi rero warereye ataba mu Rwanda, aradushimira ko twamubereyeho atari, ariko cyane cyane wowe nk'umuyobozi
wabaye hafi y'umwana we nk'uko uba hafi y'abana bose ati ngewe ntago mvugira abandi ati ngewe ndivugira ku giti cyanje ati rero ndashaka kuguha iyi mpano ni ikintu gitoya mu by'ukuri ukurikije ibyo waba waramukoreye atari ko mu bushobozi afite buceya cyangwa se bwinshi yifuje kuguha indabyo muri ubu buryo izi nizo ndabo iyi mpano nange yangeze hejo sibyo impano yangeze hejo urumva impano iza niba yaraje ifunze gutya niba yarafungiye mu Rwanda ibyo ntago mbizi icyakora uyu mubyeyi niwe wamuhaye nimero yanjye nibi yashakaga ko mufashamo uramwibutse uri kumukeka hari ubutumwa rero yampaye sinzi niba mikoro iri budukundire hari ubutumwa yampaye reka mbe nyegeje ku ruhande ni impano nziza cyane ifunze mu ibara ujya gukundamo kandi ubwo wasanga ufite amatsiko ubutumwa buragira butya buti kanze negereze mikoro numve ko biri bukunde mwiriwe neza umuyobozi wacu fasha umwanya mbashimira nago umuntu yabona uburyo abashimira ariko umve ko mbashimiye w'amashuri ry'umwana umwana hageze hari byinshi mwagiye mumfasha byinshi pe kuba ndi kure nagerageje kujya mu mwana tukavugana uteka bibahembere umwana wanjye nawe ku makosa ye mutitaye ku makosa ye mwaramfashije bishoboka mu kumurera kumuhana no kumwihanganira uri hari ahantu bigeraho kwihangana bikanga ariko nago mwigeze muteshuka kwihangana uyu mwanya rero ndabashimira cyane ko mwarihanganye akabarangisha ko mwamufashije mu myigire ye no kuba yatsinze amanota yose yatsindiyeho ntago buriya ntago nayitayeho cyane nge nashimye Imana yuko umwana yatsinze kandi namwe mbashimira yuko mwabimufashijemo mu myigire ye yose mboneyeho rero kubaha indabyo mukiriho hari icyigisho mujya mutwigisha wowe na madamu wawe ngo muhe indabyo akiriho mboneyeho kuguha ururabyo kiriho urwo n'ururabyo nakoherereje ndizera ko rukunezeza nukoherereje ugihari kugira ngo urunezererwe kiriya kiganiro ni cyiza cyane kuko abantu benshi nago bamenya gushimira umuntu agihari nago bamenya kumuha urwo rurabyo agihari ahubwo iyo umuntu yatashye usanga abantu bahagarara imbere hariya n'ikiniga cyinshi n'amarira menshi bakavuga ineza umuntu yabagiriye bakayimubwiye gihari nawa akenjoyinga yuko hari uwo yagiriye neza akabimenya kira kiganiro ni cyiza cyane nanjye ndi mu bantu njya mbwira abantu nimujye mumbwira ngihari ndi umuntu nanjye numva
urwo rurabyo ndubonye nge hari bineze byanezeza kurenzaho usanga umuntu adashobora kuguposting uriho ariko uyu muntu yatashye na muntu n'umuntu amposting kenshi cyane n'imitimi isadutse n'agahinda kenshi bagashaka amafoto yawe menshi bakayarundaho ariko ikiganiro cyanyu ndibaza cyarafashije benshi kandi cyaratwigishije nange rero mboneyo kubahinda byo mu gihari kandi muzinezererwe Imana ibaho umugisha mbasabiye umugisha mwinshi cyane kandi uwo mutima mwanyeretse n'abandi murawuberekanye ndavuga uwanjye ntago najya kuvugira abandi ariko icyo nababwira uwo mutima muzawuhorane mukomeze mudufashe kurera abo bana barererwa muri icyo kigo kandi mukomeze mubihanganire imyaka ibigoye ariko mujye mushyiramo imbaraga Uwiteka abaha imbaraga nyinshi cyane kandi abagwiriza uburame murambe murambira kubona ibyiza byo mu miryango yanyu murambe murambira kubona ibyiza by'umusaruro muba mwatanze murambe mwumva amagambo meza Uwiteka rero akomeza bane namwe Mboneho kubifuriza isabukuru nziza y'amavuko mukomeze mugubwe neza Uwiteka komeze abagwiriza uburame ndabakunda cyane nubwo tutarahura amaso ku yandi ariko imitima ndumva yarahuye numva twaraganiriyeho uri uyu mutima n'uwa mbere ningirirwa neza igihe nzaza nzaba ngikiriho nkagirirwa neza nkaza ndizera ko nzababona nashidikanya nzabageraho turamukanye duhoberane ngaho rero Imana ikomeze ibarinde kandi bagire neza ndashimira cyane madamu wawe wa nacishije hururabyo rwanyu ngaho mugubwe neza turi kumwe Ngaye nguko. Kasi pwiyo zira hongira chokwa. Ngaye nguko. Nuko byaje. Power off. Buzi cyo mvuga. Kivuga. Kiganiro nyimuhinda byoza kiriho. Igice cya mbere cyarangiye icya kabiri n'iki ngiki nacyo turi busorizeho buriya biriya ntago twabirangije ntago biri bugaruke Bon, muzi cyo mvuga numva nta byinshi mfite byo kuvuga amagambo ashize ivuga ariko reka nubundi ibyo umuntu avuga byo ntibibura wenda ahubwo umuntu ashobora kugira amarangamutima agatuma hari ibintu atabasha kugeraho nk'ibyo byose twakomeje kuvuga reka nshimire cyane madamu nyine kubera iyi initiative yagize ikiganiro muhinda byose urumva ko gifite icyo kimaze cyane kandi niko bimeze ngira ngo iyo dukora introduction yacyo nicyo tuvuga akenshi dukunda kuzirikana abantu batugiriye nabi kandi baba bahari ukumva uramwikoreye cyangwa se ukumva nyine hari ukuntu bimeze akenshi abantu batugira neza nabo baba bahari ariko ntabwo batubera umutwaro kandi byakabaye ngombwa ko nabo tubazirikana cyane cyane ko ibyiza baba bakoze aba ari byo kurata cyangwa se ari ibyagombye gutuma n'isi yose nayo ikora ibyiza birenze ibyo ngibyo uyu mwanya rero ndashima cyane kubw'ikiganiro na madamu byo mubyeyi rero byo ngo biranyubeye ntabwo menye ibyo ari byo ntabwo ba je nta kidasanzwe nigeze nkora wenda nk'umuyobozi
hari benshi tuvugana cyangwa se tu mfasha mu buryo bumwe cyangwa undi kubera inshingano ibyo byo ni ihame ariko buryo umuntu niwe ubasha kumenya neza icyo wamufashije icyo ari cyo nkunda kubivuga ko akenshi abagize neza bataba bana bihaye agaciro cyangwa se bataba banabyibuka ahubwo wagiriwe neza niwe uzirikana icyo yakorewe ntabwo rero bibinyoheye kuko uburyo byateguwemo ntabwo numva senge mbimenya sinigeze na kizere nabitekereza kuko urumva nta ruhare rwa ruriho ariko nkuko abivuze ntabwo biba byoroshye mu nshingano zo kurira cyane cyane kuko hazamo kwihangana hakazamo gucyaha hakazamo byinshi hazamo byinshi kuba rero yabitekereje akareba urugendo rwarakozwe mu buryo butandukanye kugeza ubwo umwana ageze ahagera ni ukuri Imana ikomeze kumuha umugisha kandi ndanazirikana neza yuko iyo mana ibasha gukora ibyo ngibyo ntabwo ari umuntu ibasha no gukora n'ibindi byinshi ibyo ni ku ruhande rumwe nk'uko nabwo yari abivuze yongera kuduha imbaraga zo gutekereza n'ibindi byiza abantu bakora hari icyo mpise numva gikomeye muri njyewe kijyanye n'uburyo bwo guha agaciro ikintu icyo ari cyo cyose nibajije ese umuntu aba yakoze ibiki byatuma ashimwa ntabyo ahubwo ni uko umuntu yagombye gukora ibintu biri ku mutima kandi bigira icyo bimarira abandi nicyo Imana dushyire kuri iyi si ni ukufasha buri muntu wese ku rwego ariho nibyo koko anyibukije ibyo ubuzima n'umwana we kandi numva ntibabaga bari kumwe nanjye mama we n'abamabye simuzi usibye nyine kuba yakubwira ati mfasha ndebera ikibazo cy'umwana cyangwa se nkurikiranira naho ariko urumva yabihaye agaciro ndamushimiye cyane Uwiteka namuha umugisha kandi umutima abashe kugira wo kwibuka ibyiza hari n'ibibi nabyo ndetse ibyiza bijye birenga ibibi Uwiteka arakomeze kumuha umugisha kandi ndizera nk'uko abivuga wenda n'ikindi gihe tuzabonana nk'uko abivuga byose biri mu mbaraga z'Imana reka rero nshime cyane uyu munsi kubera ibingibi nabuze ibyo mvuga ntabwo niteguraga ko hari ikintu runaka kiri bubeho kidasanzwe cyane ko nari nifitiye izindi nshingano nari ndimo muri iyi minsi ntabwo rero numvaga ko turi mu biganiro za bimwe n'ibingibi za keke ibintu nk'ibyo ngibyo wanesheje umutwe urakoze Uwiteka wangoye wangoye numva nanabivuyemo ariko natekerezaga ko nyine ibingibi bigomba kuza mu kiganiro cya muhinda byoza kiriho ndihangana nyine ndihangana ariko mukuri reka nanjye mfate uyu mwanya nshimire umubyeyi watekereje gushima bikorwa na bakeya nk'uko nabivuze iki kiganiro njya kugitekerezaho nanjye mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko ibingibi byaba ntabwo nari nzi ko ibingibi byaba urumva nagiye kubona mbona aranyandikiye hanyuma nyine ambwira uko bimeze n'uko abyifuza hanyuma dufashanya gutekereza ku gihe byakorerwa dusanga byaba byiza tubuhuje n'isabukuru yawe dusanga twabivuza n'isabukuru yawe kugira ngo umunsi ukomeze kukubera umunsi utazibagirwa kubera ibintu byawubereyemo mukuri nabiteguye ariko nanjye umutima wari umvuyemo barantunguye
ibintu byiyimize cyo kubita gutya ntabwo nari mbyiteze ubwo nateguye ibyanjye nanjye bantegurira ibindi ku ruhande urumva rero shuti zacu bakunzi ba Asien and Mary ndumva twagana ku musozo w'iki kiganiro muratubabarira keke nyine ntabwo bayirya kuri kamera nta nubwo twayirya ngo uretse kubatera uburose ubundi twabigenza gute twayishyize ku ruhande mu kanya nyine nyuma ya kamera turakomeza arabona n'izindi mpano nyinshi twamuteguriye nk'inshuti ze nk'abasheri be nk'abana be nk'umuryango we arabibona mu kanya rero ndashimye cyane ndashimye cyane reka impano mbe nyitete ku ruhande ndashimye cyane mubyeyi dukunda ntabwo turabonana nk'uko wabivuze ariko nukuri turashimye kandi bituvuye kundi bayumutima iki gikorwa cyo kuzirikana nubwo nyine buri muntu ari gutekereza icyo yaba yarakoze ku buryo ahabwa indabyo kubera ko twamenyereye gukora nyine biri mu nshingano zacu nk'abarezi nyine uri kugikurura ntucyumva ariko umuntu yicaye hasi akabyaneriza cyangwa nk'umubyeyi wabikorewe cyangwa nkanjye uhora ushimira abangiriye neza hari ukuntu nyine ibintu tubitegura cyangwa se tukabitegurirwa ariko ntitubiha agaciro kimwe turagushimiye rero cyane Imana iguhe umugisha isubize aho ukuye gukubire karindwi ka mirongo irindwi kandi ntibirangirire kuri twebwe gusa n'abandi bose ukomeze ubahe indabyo zabo kuko nziri ndabizi neza ko muri ubu buzima tugendamo tubamo nk'uko duhora tubivuga hari abantu benshi bagiye baba amateme twambukiyeho nzahora mbivuga rero mubyeyi yenda nitwebwe utangiriyeho urugendo nirukomeze ubikorere n'abandi natwe tubikorere n'abandi gutyo kugira ngo dukomeze tubere umunyu isi tuyibere umunyu mwiza tuyibere indabyo zihumura neza twe kuzajya duhora tuvuga ibibi gusa Sheri dusoza uri yumvute tubwire uko wiyumva hanyuma unadusoreze nyine ntabwo nzi uko twabitangira ariko tubishoje gusa nk'uko nabivuze nyitangira reka ngushimire Sheri wanjye rwose kuko nawe ni siripurize kandi ndabizi ko ibintu bya siripurize byo ndakwemera nubwo nagukurikira kubw'uyu munsi rero w'isabukuru yanjye nk'uko bivuze ubwo hari ikindi nabwo mbitswemo gikomeye ariko reka nshime cyane abadukurikira abana natwe abakomeza kutuba hafi kugira ngo Uwiteka akomeze kubaho umugisha reka rero kandi nongere nshishikarize buri muntu wese nk'uko ikiganiro cyabivugaga ni mu indabyo ze akiriho tubonye urugero rwiza urugero rukomeze ndabizi neza ko ntabwo wenda ari rwo rurabyo rwa mbere mbonye hari n'izindi mbona nk'uko bivuga bijyanye no gushima ibyo umuntu akora gushima uko abanye n'abandi ibyo byose ni ibisanzwe ariko icyo dushishikarira ni kimwe gusa ni ukurushaho kuzirikana yuko turi hano ku isi kugira ngo tubanire neza bagenzi bacu kandi tubafashe mu rugendo tuba turimo bugira igihe rukarangira ariko tunitegura ko hari igihe tuzabaho no mu buzima bw'iteka ryose kugira ngo nicyo twagombye kuzirikana reka rero mbashimire Uwiteka akomeze kubaha umugisha kandi uyu mwanya nubwo nta byinshi mvuga ahubwo wowe nawe ariwe usoza kuko ye yashize ivuga ntabwo kuvuga bintu mfite bakunzi bacu bakunzi beza bakunzi ba Ciel and Mary turabashimiye cyane tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi muhindabyo ze akiriho part 6 niho tugeze niko mbitekereza ubwo rero mwakoze cyane kubana natwe
kiganiro cyatubanye uburyo nisegura natangiye mpuzagurika numva nta batuje kuko nari nzi ko hari ibintu biri bube numva ntabirimo ntazi ukuntu biri bugende numva bashobora kutungura kudutungura bakaza iminota nihaye itararangira urumva numva nyine sintuje ndeba kuri telefone banyandikira bati tuze ntituze nyine niseguye ku bakunzi bacu babonye batangiye nyine numva nijimye nari ntarajya muri mudu neza mpuzaguri kandi kumva nyine sometimes sinzi n'impamvu atamvumbuye kuko nanjye numvaga ndi kuraburiza nakubimenya mwakoze cyane amahoro y'Imana bane namwe mbibutsa gukora subscribe ku batarayikora gukusangiza abandi ibiganiro byacu ari byo share gutanga comment mbese muduha n'ibindi bitekerezo byatwungura twese tukabyungukiramo amahoro y'Imana yarabane namwe reka dusoze nk'isengesho nk'uko twatangiye uhoraho mana nziza uhabwa icyubahiro turagushimiye ko wabanye natwe tugushimiye ko waturinze mu kiganiro kuva cyatangira tukaba dusoje amahoro uhabwa icyubahiro amen twabonyemo gutungurwa umubyeyi wadukoreye iyi surprise tumusaba imigisha amen kugira ngo mama nyagasani usubize aho yakuye ndetse umukubire karindwi ka mirongo irindwi kandi n'abandi bose uduhe kujya dukomeza kugira umutima wo kuzirikana kugira ngo dukomeze kubera abandi umubavu bahumurira neza tubere byose nk'ukuri byose uduhe umugisha ndetse n'imigisha yasesekarije wabaseguriye abagukunda tusabye tubyize mu izina rya Yesu amen mwakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha witeka abahiri amen.